nta nubwo navuga ngo kasogeze tsinze igitego ni igitego kikosa ry'umukinyi umukinyi akukuru tuguriya mwana wakinaga kuri kabiri twerisa baramukuri arababara kuko ajya co mukuru tugu arataka abandi bose barahagarara basika arbitre asifuye umuntu aratambuka atanga santire igitego so ni rere ya jijuma y'umukinyi rere yo kwibeshya kuri arbitrage arbitrage arbitre rusifure na sifure ndikuri ni igitego tugabye ariko mu mukino usanzwe nta gitego gasogiye abonye kitari icyo ahubwo two au contraire twabonye opportunité nyinshi cyane harimo n'imipira iri mwizamu hagati ubwaca mwe tukayikuriramo ntekereza ko igitego kiza with time ntabwo umuntu agiforcinga dukinye imikino itatu turabona igitego ni nabwo ariko bwa mbere nabwo twatsinzwe igitego match ikurikiyeho turakina samedi na muhazi mbere yuko twinjira muri championnat iyo rero haru tregrage duto tugiye gukora tuduha balance nyayo mu gushaka ibitego ku buryo twakwinjira muri championnat dufite ikipe nziza urakoze cyane uko moje kukino nari bukubaze ariko nk'umutekinisiye n'undi wayibonye kuri ekipe yawe mu irushanwa mwakinye ryateguwe n'intara y'Iburasirazuba ntiwigeze winjiza igitego gusikizana ko nk'uko nabivuze nabwo ntiwigeze nawe winjizwa uraza gukora icyo urahindura iki kubataka kuko iyi n'indi match nk'uko ivuze mutarinjiza igitego kandi abataka bwo ntababonye ba Yafesa Mubiru barahari ba Babo wa Samson barahari n'abandi bagenzi babo uraza guhindura iki kugira ngo ibyo bitego byatangiye kubura bitazana bafata ibintu byo gusha cyane muri championnat turabihindura kuri match ya muhazi kwa gatandatu hari ibyo ndi gutekereza ngomba kwa adjustinga hari adjustment ntekereza gukora ku buryo byatwemerera ko twabona ibitego kuko buriya yigerageje n'ubura system de gene ni nkuko abantu bakina igisoro ibyo bita umuvuno ukoresha umuvuno umwe wakanga ugahindura indi so urebye nka ikipe premier mita ibyo yakinye n'ibyo yakinye deuxième mita n'ibintu bibiri bitandukanye deuxième mita nahinduye system impindura disposition tactique kuko nabahagaritse mu kibuga bituma dukreye uburyo bwinshi so tuzagerageza rero match ikurikiyeho turebe ko izo adjustments zatwemerera kubyo twinjira muri championnat dufite ikipe nziza ishobora kubona ibitego ikipe ya Sunrise ni ikipe wafashe uzatoza uyu mwaka w'imikino muri rusange ni ikipe wasanze ute abakinnyi ni benshi nibyo bawakiriye bashya muri rusange kwitegura bigeze ku kigero kingana gite ujanishije ku buryo hari ikizere ko abakunzi b'ikipe ya Sunrise bazabona ibyishimo kwitegura ni sawa kuko automatisme zishusamaze kuza niba ikipe ishobora gukina gutya kagira kuko ugiranyije ku rugero rwa possession uvuze yuko twari tumwe kuri 65% 70% muri iyi match ntago waba wibeshye so ikipe rero ishobora kugira possessing na gutyo no kuba ngo automatisme zibazatangiye kuza ikiri kubura gusa ni geste ya nyuma yo kwinjiza umupira muri file ari nayo tugiye gukoraho cyane nibura iyi match ya muhazi turebe ko twa debloka ama situation tugatangira kubona ibitego kuri ekipe ya Sunrise undi bagwaye intego ziye koca intego ni ukugumisha ikipe muri kico cya mbere cyo ni cya mbere cya kabiri ni kuba nibura mu makipe 8 ya mbere ukurebye ubona ekipe ya Sunrise ama ekipe 8 ya mbere wizeye kuzayazamo yego cyane rwose reka wenda nsoza urambwira hari imikino yagiye ukina ya gicuti uri kubona uti imyiteguro y'i championnat y'uyu mwaka umupira wo mu Rwanda urawureba hari urya ama ekipe yandi yubaka kuko ugomba no kwimenya kuko uzabanganye n'izo ekipe iyo urebye iyi championnat ibona mu yihe sura ugiranyije n'izindi wabonye none ni championnat ikomeye ni championnat ari ku muvuduko mwiza biratanga icyizere ndizera ko wenda imisifure izabitandukanye nk'iyi kuko ndumva imisifure mbonye hano amakipe yombi ntago yayishimiye ntago bavuga ko ari twe twenyine tutishimye nabo ntibishimye nko kuri action ya nyuma ubonye umudefenseur afata umupira gutyara ugundira nka gardien so biriya c'est vraiment bizarre ariko ntekereza ko arbitrage nayo izazamura urwego natwe tuzamura urwego abatoza abakinnyi bazamura urwego iyi shampiyona irakomeye kuba mu ikipe 8 za mbere byo ni akazi gakomeye ariko tugomba kugakora yewe urakoze cyane